Nyagasani abarinde aho muri hose, mukomeze kumva icyanga cy'ubuzima. Nkaba ngiye kubagezaho amagambo Yago yavuze, icyamamare Yago, aho yashimiye Minisiteri w'Urubyiruko, agahita agaragaza ikibazo gikomeye muri industry y'umuziki. Yago yashimiye umugabo bita Yago, umugabo bita Safari nako. Uyu mugabo bita Safari ngo mu gihe yari ari mu bibazo bikomeye, aho yari yateguye igitaramo, uyu mugabo yahise amuguriza miliyoni 3, ngo na n'ubu aracyazimurimo muri case yari agize ako kanya, ngo ni umuntu w'agaciro cyane. Akomeje kugenda ashimira abantu benshi bagiye bamufasha, agaragaza ibibi n'ibyiza. Uyu mugabo Yago, aho yagaragaje Ange, ngo ni umumama ushinze amahema ya camp i Kigali, ngo nawe yahise amwishyurira 800,000, 800 byose nta kintu amuhaye. Ashimira na Hasoni, akaba yagiye agaragaza ikibazo kiri muri industry y'umuziki, kugira ngo Minisitiri w'Urubyiruko agire icyo akoraho, ngo aho ngo amakampani akomeye atanga amasoko nyine ku bahanzi mu kwamamaza, hari abahanzi bagiye bava mu muziki kubera ikibazo cyo kwiharira amafaranga y'umuziki avuye mu rubyiruko no mu myidagaduro, bakaza kugaragaza ko igihe bazagaragaza ukuri indirimbo zabo zizasibwa, ibintu nk'ibi ngibi. Ndaje mbagezeho, mukore subscribe, like, comment, ibyifuzo n'ibitekerezo. Nyuma yaho ndaza mbahe liste cyangwa se urutonde rw'abahanzi bavuye mu muziki kubera ikibazo cyo gucecekesha abahanzi mu Rwanda no kwiharira amasoko. Yagiye agaragaza ibihugu bigiye bisaranganya mu muziki amafaranga aba avuye mu myidagaduro ku ruhande nk'umuziki, nabyo yagiye abigaragaza. Ndaza kubakorera videwo irambuye. Iyi ni incamake y'amakuru ndi buze kuvugaho, ndi kubaha. Nkomeje gushimira abantu mwese mugiye mukora subscribe, like, comment, ni iby'agaciro. Yaje gusobanura n'ibya Big Energy, ko abantu bavuga ko ari agatsiko. Agatsiko ni abantu bishyira hamwe bafite intego, bagatoramo n'umuyobozi. Ibi nabyo yaje kubigaragaza. Ndaza kubibasobanurira muri videwo irambuye, mbahe amakuru meza, aho Minisitiri w'Urubyiruko yamushimiye kubera ibintu bitandukanye yagiye amukorera. Ese nyuma y'ibi ngibi y'uko akurikirana Yago TV Show, araza kumugezaho, araza kugira icyo akora mu muziki w'industry nyarwanda kugira ngo ugire aho uva, ibi binyoma byahawe intebe bihave? Murakoze.